Ndagusuhuje aho uherereye hose, komeza ugubwe neza cyane. Ni Gisenyi Komisiyoneri mubona muri kamera zanyu, uravugana n'uwitwa Gadi. Tuje kubereka umutungo mwiza, inzu, kuko iyi nzu ushobora kuyihinduraho ikintu gitoya cyane ugahita uyihindura uko imeze. Iyi nzu iri mu kibanza gifite ubuso burenga 550. Murumva ko byonyine aha turi hose harimo ibibanza bibiri kandi byiza, washyiramo inzu zirenga ebyiri, ushobora gushyiramo inzu eshatu bigakunda. Nawe reba iyi side yose ihari, urebe n'inzu ifite ibyumba bigera mu cyenda. Iyi nzu ifite ibyumba bigera mu cyenda kandi haracyari iyi side yose. Iyi nzu twababwiye ko iri mu kagari ka Mbugangari, mu mudugudu wa Gasutamo. Turayigurisha amafaranga turaza kubabwira muri description. Twakomeza tubereka ubuso bwose bugize iyi nzu. Murabona iriya fosse, iriya ni fosse ndende ku buryo nta kintu wayihinduraho uretse kuza ukomerezaho. Iyi side y'imbere ni nini pe, iyi tutunzemo urutoki ni side nini kugera ku muhanda. Aha hari iyi nzu y'amabati naho ni hanini. Nababwiye ngo iyi nzu mbazaniye iri mu kibanza kirenze kuzura kuko gifite ubuso burenga 550. Iyi nzu mureba, nongere mbisubiremo, ifite ibyumba bigera mu cyenda kandi igice cy'inzu kimwe kuri ya annexe gifite amakaro ndetse na douche na toilette mu nzu, n'ikindi nacyo gifite amakaro mu byumba uretse muri salon gusa hari supersol. Noneho muze tubereke iruhande ku kindi gice cy'iyi nyubako kugira ngo muzaze muzi ibyo muje kureba. Uyu ni umupangayi uba ku ruhande, hahandi habamo undi uba imbere. Aho kameramani yerekeje kamera harimo umupangayi uba imbere, hari n'uyu uba hano. Iyi nzu rero iyi mureba ifite ibyumba bine ndetse na salon, kandi hakabamo douche na toilette, kandi ni hameze neza cyane. Iyi nzu irakomeye kuko iyo ikomeye ubyumve. Yubatse mu buryo busanzwe bwa annexe, ariko ushobora kuza ukayihinduraho ikintu gitoya. Kuva hasi kugera hejuru, yewe no mu byumba ni amatafari ahiye. Hano ni inyuma, aha ubuso bwose buba bwashizeyo. Muze tujye mu kindi gice cyo hanze, tubereke side yo hanze yose, tubone tubabwire iyi nzu aho iherereye nyirizina kugira ngo ugere aha hantu. Iyi nzu iri mu kagari ka Mbugangari, mu mudugudu wa Gasutamo, hafi neza n'ishuri ryo kuri Gacucu, aho dukunze kwita kuri Saint Jean Paul. Aha hantu rero ushaka kuhagana wahamagara kuri nimero zacu 0788387555. Izo ni nimero zahita zikugeza kuri iyi nzu byihuse cyane, ko ikase neza mu byumba, nta kindi kintu wahindura mu byumba uretse gukomerezaho uburyo bw'igisenge cyangwa se toiture kashe. Dore umuhanda umwe ikoze ku mihanda ibiri, dore n'uyu, uyu ni umuhanda wundi. Tubifurije kuyitsindira kandi igiciro ni miliyoni 60. Hashobora kugaragaramo ibiganiro cyangwa ntibigaragare. Turabakunda cyane.